Ne hati wamene ibanga wari warahisha wandi ibyo ndabigukundira ati ngimpeta ati urukundo ngo hari umuntu muhura akakurutira abandi yego hari umuntu muhura akakurutira abandi wajya guta ugasigara ubabaye awundi ni wa mugore ariko cyagihe bagaragaje bagihura mu fiancage wabonye ngo amene ibanga wari warahisha abandi ryo banga ni gahunda wabonde buriye musore mu kubyiruka kwe abatekereza umugore bazabana ahere nko ku myaka 67 buryo se 67 umwana aratekereza uwo bazabana oye nibyo mindset ubwo ko butekereza by'umwana bitangira mu myaka y'ubukure mu gihe ageze mu bwadoresa naho kiriya gihe abashakisha ntabwo bari yakamenye abatarafata bo n'icyo ki niyo ntumbero ye yego ye vision ye gusa ngo icyubahira abagabo barakivukana aho urashaka kumva nawe ibyiza byamugera na muntu utifuza ibyiza rega nubwo satana agira gutya akadutera akatunaniza akadusenyera ingo akadusenyera imiryango agateza kwicana ko bashakanye abarebanye akana ko mujisho abasangiye abaryamanye bigasoza bihenderewe n'umubabaro ariko ntago ibyo byavuga ku cyiza kitariho ikiza kirahari urakoze cyane igiye ikiza nshaka kuvuga ikiza kirahari ikizo urakize rero yego niki gahunda ibira bango ubonye umugore mwiza babonye ikintu cyiza yego ngakaba hawo umugisha n'uwiteka amen icyo uha umugore mwiza ababonye ikintu cyiza ubonye umugore mwiza abahawe ikintu cyiza aya ababonye ikintu cyiza ababonye ikintu cyiza akaba hawe umugisha n'uwiteka urakoze cyane umva ubonye hariya ariya uko barumeze yego bari bafite ikundo barafitanye ubwuzu barafitanye kariya kumbuguyu kariya uriya rukundo rwa kiriya gihe nshuti zanjye bakundwa ntabwo mfite icyo kuvuga kariya ruriya rukundo rwa mbere mu gifiansanya mu gihura ngo hari umuntu muhora akakurutira abandi reka nzoza abagabo bose abagabo mwese turabasuhuje abagore mwese nanjye ndabasuhuje ikintu cyiza mu buzima bw'umuntu umugabo ashobora kubona nta kindi ni umugore mwiza nicyo aba yaraharaniye mu buzima urakoze cyane nshuti bakunze b'ikiganiro cy'umuryango tuzubake mukomeje gukurikira TV BTN muje kurebe tuje kurebera hamwe ese ni izihe mpamvu ni izihe mbogamizi ni ibihe bibazo dushobora guhura nabyo bishobora kuba byakwangiza umuryango tuje kurebera hamwe ese uriya muryango washakanye ukundanye uriya muryango wabanye ukundanye uriya muryango wabyaranye uriya muntu uje uriya muryango ugeze igihe cyo gushaka amaboko kwagura umuryango ikintu gishobora kwinjiramo kikawudevia kikawusenya ni iki imbogamizi ibyago amakuba twikururiye gitera umugore w'umupfapfa agira ate asenya urugo rwe akoresheje iki ururimi rwe n'amaboko ye bibiliya ishyiraho n'amaboko ye ubwo ararwisenya ararwisenyera ntawe umusenyeye niho hantu rero tuje kureba muri uyu mwanya wa none tuti bakundwa b'ikiganiro cy'umuryango tuzubake twubake izongo twongere tuzisigasire turebera hamwe ese koko umuryango ushobora gutuma babantu bashakanye batandukana ryari ni izihengeso zibonekamo umurongo murimo murawureba aho ngaho kuri televiziyo ni 0 7 8 5 9 4 7 9 wajya kuri WhatsApp wajya kuri message waduhamagara mu kanya karibuze turaza kwakira ibitekerezo byanyu ni nyamibwa kandi ni ingirakamaro turabakunda cyane nimuze dufatikanye kubaka umuryango kugira ngo tugire umuryango mwiza uhamye kandi utekanye rero turimo turarebera hamwe ibibazo cyangwa se imbogamizi zishobora gutuma bimwe mu bimenyetso bishobora kukwereka ko ugiye gutandukana n'uwo mwashakanye urumva turareba ngo mujya kuryama mu masaha atandukanye kuryama mu masaha atandukanye mu by'ukuri si ikibazo ariko niba bijya biba buri munsi byaba ari ikibazo gikomeye umugabo akajya kuryama umugore agasigara muri salo cyakaba ari mu tundi turu
umugore akajya kuryama umugabo agasigara iyo haje ikibazo ari muri telefone haje ikibazo za ngombwa ko wabisikana urakoze cyane izo nizambogamizi izaje izo nizambogamizi zaje eh ukabona muba mbese mubana yabigize akamenyero uragiye kuryama aho kajya muri sa mukabana ubona yabigize akamenyero menya ko satani yaruteye menya ko feki biyarwandatse menya ko ibyago bitangiye kwinjira wa gatatu mbere yari umugore n'umugabo none hajemo hajemo wa gatatu kidobya hajemo n'undi musaza yene ko mwita yego hajemo n'undi musaza hajemo n'undi muntu wa gatatu eh shitani shitani eh agatsendwa arakagenda zabone okay bana yanjye noneho yamara kwinjiramo umugabo agiye kuryama yego nta kazi ufite wabyukiye kuri filime aba episode warayarangije za virushaka zande zose nibyo wirwamo aranatasha araje uwo ninde uri kuvuga umugabo ubu ngewe ndi kuvuga umugabo aratashye aratashye asanzwe uko uravuga ku mugore nkuko nubundi uvugira abagore eh no muvuga abadamu ubwo tugize dutya ndinjiye ku mugabo reka tubikore gutya ndi umugabo ndinjiye yego uri hehe uri kuri televiziyo ni karibu ni karibu ufatanyije amenyo urakomeje ufashe telecommande uri kuri episode eh cyane video yaramwishe umugabo ari hehe ngaho cyangwa uruhande rw'umugabo jewe utangiye gukuramo inkweto cyangwa uri guhamagara uti nimpome inkweto wabivuga gatatu gahamagara umukozi Rosi, tariko aho yavugiye nimwumva. Umva. Ese uri he? Zani inkweto za papa bebe? Eh. Uri muri cyangwa uri muri chat? Eh. Utararenga aho ngaho. Do, reba hano. Utararenga. Shereka bakuzanira inkweto. Umukozi umugabo yakuyemo inkweto. Umugabo zo kona bameze. Yatanze rasiyo ku kwezi ubwire uko ameze icyo geze yishyuye inzu niba mukodesha yishyuye umukozi uraho arahemba abakozi urirwa kuri filime no kuri mina kwambiye iyo uri gukora ibyo uzi ukuntu umugabo ameze abaneza agiye kuryama ibyo kurya wenda umukozi ari aragira ate ari gushyashyana umuki umukozi umugore ari he ariko wibuke kuri ya mukozi atari umugabo yazanye umugore ari he kuri telefone na televiziyo cyangwa na televiziyo kandi umenye yuko uri ya mugabo ajya kurambagiza atagiye kurambagiza umukozi hari umuntu muhura akakorotera abantu uri ya mugabo ajya kurambagiza yarambagije umukozi cyangwa yarambagije umugore hari wa muntu yakunze yarambagije umugore wa mukozi nta kindi yakoze azanye iki zakamambiri azishyizaho umugore ari he ari kuri telefone cyangwa se ari kuri televiziyo umukozi ni umuhungu cyangwa umukobwa reka tubare ko ari umukobwa ufite nk'imyaka ingahe ugereranye 17 oya ubu ni umwana ntabwo yemerewe gukora reka tubare oya ntibakora sa turabivuga ibyo tutabona duhere ku myaka uye na 16 barakora twibeshye erega turi ababyeyi natwe turubatse afite indangamuntu yeah wese ukoresha w'imyaka ingahe gemera kuri 18 bakuze cyane we yego nkoresha abahungu cyane kuko ubije ukore nakubeshya adafite 18 nibyo byiza ariko kuko abaciye akenge giye nkunda gukoresha abahungu noneho wa mukozi akagira gute azanye zakamambiri wa mugore aryamye mu ntebe nyaburika mwa babyeyi imwe natwe tuki twicara twisuzume duhere twubaha abagabo nabo batwubaha icyo twadushaka natwe tukibaye natwe bakiduye uricaye umukozi ateguye he kumeza yego ntuhagurutse ngo ujyane n'umugabo he kumeza umugabo ati ntago njye kumeza ntarakaraba ndufashe yawe ari kuri telefone yes allo ego okay mure muri office niho na oya ya bradishwa oya uyu ni umugore ni umugabo uri kuri telefone eh akazi hari abantu katarangira eh mure muri ho ego yego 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 eh mure muri PDF ego okay sawa ararushye umugore nawe ari kuri telecommande ari kuri telefone arahinduranya amashene noneho arimo arakubita igitwenge kuba bari gucatinga
bimbura mukoro awe uri gushashyana ngo ahe service umugabo numukozi umugabo nawe umugabo ati nange umugabo nawe jishodo ameza atya yarumiwe utagira ngabagabo nibareba adakoma rutendera ati kora kuri ribu ubiturebe ameza atya ari kureba gutya yareba hano se ubiturebe horurebe umugabo ameza atya ari kureba ari kureba abantu babiri uwa mbere ari kureba nene ni umugore n'umukozi uwa kabiri satani winjiye oya oya ari kureba umugore n'umukozi uri kumusa uri kumuha service nziza nene ni umukozi urasese gato horurebe wa mugabo ageze igihe cyo kujya kumeza toyatereka mbanza nkarabe bitewe n'umunaniro niriwe umushyira amazi muri toshije gukara nende giye kuyashyiramo yewe runa Ova! Mwaje umva umva. Zazina rya wa mukozi. Rwe! Ntabwo ndi buriye bo. Gora rebi. Navuze hajya rozine. Ba. Genda genda shira amazi muri dushe. Eh. Ubwo ari hanganya rakuru se aragiye. Azanye azanye swime. Yego. Azanye nibiri bukenerwe na brosat. Mhm. Muri ya dushe. Wa mugabo arakarabye arakarabye arakarutse. Harije wa mugore wi. Kwari byo batubwira kwari shingano zacu nk'abagore kwabyutse ureba filime kuko nta kazi ufite umugabo mushahara yazanye ni uhemba mu wa mukozi yakugiriye neza gura niyo niyo televiziyo BTN urayireba uko bukene uko bwije kuva mu gitondo amakuru urayareba imyidagaduro amakuru yo hirya no hino mu karitsiye yose wayarebye ni byiza kuko umutungo ni uwanyu wowe kuki utagira amakano ko kuvuga ati wenda reka ngire mako kantu ko kwigaya uvuge ngo uriye muntu ntabwo ari bumboga imboga ntabwo ari bumbone imboga mu menyo umugabo wasize mu gitondo ndyane mbyuka saa yine nk'icyayi yagiyewe ntacyanyoye aratashye asanze ndi muri filime ndi kuri telefone agiye kuryama asize ukicaye muri saa wera umupfapfa urugo rwagira uruhare mu kurusenyesha serivisi hawe ayawe n'umukozi kandi ajya kurambagiza rambagije yarambagije umugore bitewe na rwa rukundo hari umuntu umubana akakorotera abandi amara kugenda ugasigara ubabaye icyo gihe wasigara kubabaye ariko uyu munsi ni kibazo gikomeye rero nshuti bakozi ba bikiganiriro tuzubake ni kibazo gikomeye umwanya wa none birababaje kuba uri umugore utazi ishingano z'umugore birababaje kuba utabasha gusigasira urukundo izo ni zimwe mu mbogamizi zishobora kugira gute gusenya urugo rukarindimuka kutamenya ishingano zawe kutamenya gusigasira urukundo rwanyu kudashyiramo innovation kugira ngo rwa rukundo buri munsi ushyire magashya kuba umugabo atashye akakirwa n'umukozi kandi afite umugore reka wenda wa mukozi abikore ariko ntibiba kamenyera buri munsi hari n'ibyo umukozi atahereza umutware abadukurikiye baraza kutubwira birarangiye aho turi kuvuga kuki ku mbogamizi zigira zite zigaragaza gutandukana kw'abashakanye rwa rugo rugasenyuka yego siko bimeze icya kabiri yego mu gihe cyo gutera akabariro agiye gukorwa imibonano mpuzabitsina sheri ndananiwe numva nameze neza mbabarira wiriwe kuri filime wiriwe kuri filime wiriwe kuri telefone amaso ya utwiza tumeze ko twari mbuyu amenetse amaso ndananiwe komeza ndananiwe urumva buri munsi wumvo babaye umugabo nawe akayihayeho kari kaje uretse akayihayeho yego karaje ya stress yo ku kazi ikibyo yiriwemo byose biratuje umubiri urongera fonction yongeye yibutse wa muntu babana umubiri urongeye wibutse yansutiye bwa bwiza bwa buranga cya kindi yagukundiye cya gikundiro aravuga ati rero uvuye kuri filime urajura ryamye akayihayeho karaje amukozeho buretse wumve ngo niba buri munsi wumva uwo mubana akubwira ati ndananiwe cyane mukunzi
ejo akongera akakubwira gutyo bikaba kamenyero cyangwa se niba nawe ubwawe ubikora wewe umugabo niwe wavuzwe uko ikigishwa cyacu cy'umunsi kihagaze ngo menya ko umubano wanyu watangiye gutana watangiye gutana ugana mu yindi nzira yo kurindimuka wiriwe mu rugo kabone nubwo waba wakoze ese buri munsi uzananirwa ariho indirimbo imwe yanya kwigendera matata turaza gusaba ngo sinaje nkurikira ibigori ngo sinaje nkurikira ibingo ibigori naje nkurikira ibingoyi ngo nasize byeze ngo naje nkurikira ibingo nyaranja tubyaranje nyaranja yasizi wabo ziryamye imyugariro yasizi wabo buri kimwe cyose gihari aragukunda arakubenguka abonora umusore mwiza agukura mu bandi basore aravuga ati uyu niwe wanjye yego uyu niwe tugiye kubana hari umuntu umubana akakurutira abandi arakunyura anyura umutima wawe ariko mugeze igihe cyo kubaka urugo mugeze cyo gushinga umuganda kugira ngo urubariro rw'ubwo rwanyu rukomere mugeze igihe cyo guhesha Imana icyubahiro haleluya amen mugeze igihe mugiye kongera kuko gusigasira urukundo rwanyu ndananiwe unanijwe n'iki unanijwe n'iki wakoze iki ibyombo byogejwe nande ni umukozi ende wakiriye umugabo atashye ni umukozi abana bogejwe nande ni umukozi ninde wakubuye mu rugo ni umukozi ninde wakoropye ni umukozi haryo umukozi wamugize umwana unanijwe ni ahubwo ukamugira n'imbabazi ari yewe wa mugabo azareba akavuga atari ko umugore ninde hano ndeba uwo nazanye atari gukora inshingano ahubwo hari igihe uhura rero n'umuntu gahunda atabasha kwijera ya gahunda ikamurusha imbaraga begasoza nyine nawe urabyumva kuri na muntu ni ikibazo gikomeye wa mukozi bwo akababaye ati nange nabaye mabusha agatangira ngo wero sibina hano akubyimbana da kuko ni wenyira abayazana ariko reka tuvuge ibintu byagiye binaba ibyo bintu byagiye bibaho mu ngo zimwe na zimwe aho bosi atinyuka kuryamana n'umukozi mudamu wisuzuma rero ko ntawe hari wabigizemo ubundi bahura gute rero bugira mu ruhare cyura cyumva igiye kucyumva birababaje kuba wagira uruhare mu gufata ingamba zo gusenya urugo rwawe ubu bibiri ivuga ngo ikintu kibabaza uyiteka ngo ni igihe umuja simbuye nyiraguja ngo ni igihe umuja simbuye nyiraguja ni gute uwo muja ba wenda kuvuga ngo umuja ni imvugo ariko biravugitse ni imvugo birumvikana ni imvugo ni umukozi muri iki gihe ageze igihe birababaje kugira ngo umuja simure nyirabuze ngo ni ikintu kibabaza uwiteka ngo ni igihe umugara agasimbuye umwami umugara tuti bakunze ibikiganiro twongere tugaruke mu kanya tugiye kumva indirimbo ya Christophe Matata nyakwigendera nyaranja Fredina aradufasha uri kubuhanga bw'ibyuma aze kuza kuyidushyirira nyaranja hindukira nyabuna tubyaranja hindukira nyaranja abagore bongera basubire ku gicumbi cy'umuco bamenye inshingano zabo witera umugabo umugongo niba utarwaye reka ibigare reka ibigrupu reka televiziyo yewe mu gihe cyayo igabanye reka iyi telefone ugiherereza umwanya abakubwira bose kuri mwiza ntibakurutiye wakubengutse mbere abo ni abagushuka ariko buriya bariya bakubwira kuri mwiza buriya iyo babonye utandukanye n'umugabo uko bigenda oya hari ingero nyinshi dufite abantu bagiye bagira batya bagafatwa basambana n'abababeshye ko bababengutse yego iyo amaze gufatwa umugabo buryo mwasambanye aravuga ati reka nirukanke burya bakubwiye ngo genda mu bantu ashobora kukwemera ntabwo yakwemera agu profita avuga ko uri umuntu wo ku ruhande ntabwo guprofita nk'aho ari umuntu we ikindi cya kabiri tugira ngo tubibutse nuko iyo wagiye gusambana hanze ni ukugucishamo ijisho nshuti yanjye uri gusuzuguza uwo mwabanye uzi kumburira ibibero undi mugabo wo hanze akakurunguruka yarangiza agahindukira akakurura umugabo wawe akamurira akavuga ati burya bwose hari umugabo wahoze tuganira kare kuri burumva icyo kintu hari umugabo twahoze tuganira oya banza umbwire ko icyo kintu uri kucyumva ndi kucyumva
nicyo njaje kukubwira wa mara kugenda agasigara avuga bya bintu bikozwe iminota umwe wa mugaye w'umuntu w'iminota 30 cyangwa se 20 kakantu wese ko koroheje kababaza imana cyaca imana yangu urumuka gikorerwa mu mubiri uragiye uciye umugabo wawe inyuma uragikoza ari kwa muntu muryamanye yararebye ati stupid amakuru y'umugabo wawe yose reka buryo umugabo wanjye ntabwo ashoboye umugabo wanjye ntabwo abasha umugabo wanjye arangiza vuba umugabo wanjye buryo rwose ntagatege umugabo wanjye igituza cy'umugabo wawe uragitanze ibibero by'umugabo wawe urabitanze igikundiro n'icyubahiro cy'umugabo wawe uragitanze ubwiza bw'umugabo ni iki ubwo ngo gutanze iza bw'umugabo umukuye ha turimo turareba zashye ingo imbogamizi zishobora gusenya umuryango Jeremy warigiye kumbwira uwo mugabo ngako iyo sambaraga no muntu ngo yaramubwiraga ati vuga ko umugabo wawe ari imbwa akabivuga se bari bo gikorwa nyirize ni vuga ko ari ikigoryi ni ikigoryi uri muzima dukomeje ikiganiro uri muzima nawe baze mu gihe wa yamutegeka kubera ko wabera inyibanga iyo ubera inyibanga gutya va no kubera ibanga nyine ngo wameneye ibanga wari warahisha abandi abantu mugira ngo reka nibanga ryo mu matwi cyangwa nibanga ryo ku munwa ibanga yari yarahisha abandi ni gahunda ni gahunda mwiza wamenye ibanga nyabusa genda urijije u Rwanda reka ndirimbe ni umwari ni umwiza umwari oya ni umwari umwiza wamenye umwari ni umwiza nibyo ni umwiza umwiza wamenye ibanga nyabusa genda urijije u Rwanda no muhanzi wenda tuzabumenya yego ariko urumva iyo umenye ibanga urijije u Rwanda wabonye wa muntu babwira ngo hindukira ni ibintu bitanu ubundi turi buze kuvugaho uyu munsi ndumva ngize nte naniwe nawe baza kukubwira ngo uvuga ngo umugabo we ni imbwa uko ubyariye abana babiri batatu bane batanu batandatu barindwi umunani icyenda icumi ugahita ushukwa n'umuntu utazi imvo n'imvano yawe utazi ubuzima bwawe santi murimo ako kanya urumva ukibaza reka twakira abantu batatu buri munsi twumve agiye ku murongo Fabrice ari kudusuhuza ariko twamwikirije nawe reka twakira abantu batatu ku murongo ego oui allo allo mwiriwe neza witwa nduherereye he yego yego ngera ijwi yego yego ikiganiro wakurikiye cy'umuryango tuzubake nagikurikiye ikigaragara cyo yego ibintu murimo muravuga ni byiza cyane birimo n'inyigisho nziza cyane kuko nabakurikiranye kandi n'ubundi turacyari kumwe ni ukuri dukomereze aha ngaha cyane rwose ngo bumwe mudukangurire ariko se koko hari abantu bateye batyo waba uzi cyane rwose ibintu muvuga ni ukuri umugabo akisiga akisanga cyane rwose mbaye nka data none inama watanga ni iyihe nshuti yanjye inama natanga kuvuga ngo uko byagenda kose umudamu ajya agerageza yubaha umugabo we amuha agaciro kuko aba yaramwubatse akamushaka amukunze yaba nziza cyane atagiye ahugira muri biriya bintu wavuze imbere nk'amateleviziyo ejo za buri shaka bikaba ngombwa yuko yita ku mugabo we kuko aba yaramushaka amukunze
urakoze cyane n'umugabo nawe urakoze kuko buriya iyo babana bari urugendo rumwe enda bari urubakuru kandi uko bibiri bivuga yego yabasize cyane bose bagiye bunganirana urugo rwa kumera ndetse n'abana babyaye bakaba urakoze cyane reka twakire nabandi nanone urakoze cyane nshuti yanjye ku gitekerezo kiza uduhaye uyalo mwiriwe neza muherereye mwitwa bande yego kiganiro mwakurikiye kuri BTN agikurikiye ariko mudamu nawe bamwa abakwanze abayanze umugabo we n'abatiretse yego none wowe ndumva uri n'umugabo wubatse yego ibyo bintu byari byakubaho ntabiramba ariko nkurikije ikiganiro uko giteye ndumva mudamu nawe yageze hanze aravugwa ntabwo aba yiretse nawe rero kuba yifereshe yego ni nk'inama wantanga inama natanga ni uko yasanze cyakagombye kubaho umuntu akamenya we yakunze kuko ni wowe niwe imana iba yaramugereye muri make wo ntabwo ari umuco w'umwari ntabwo ari umuco w'umwari w'u Rwanda urakoze cyane reka twakire n'abandi mwiriweho neza ni amahoro nitwa bande muherereye he kacyemeza Vincent ameze ku gisozi yego Vincent ikiganiro wakurikiye kuri BTN yego kama nagira abo bantu bajya buba abagabo babo kuko baba barakundanye babibona yego ariko si ibyo bintu urabizi ko bibaho cyane cyane rwose bibaho bibaho ugasanga umukozi niwe wakira umugabo nk'aho areba amushaka none Vensa uriya mukozi iyo bikomeje kuba gutyo bibyariye iyo bikomeje kugenda gutyo amaherezo bibyariye bibyariye niwa mukozi asimbuye nyirabuja ntubyumva se ni iyihe nama watanga kama nakanga babireka babireka kuko ntabwo biriya bintu byubaka kuko njyewe ndamutse nanabibonye gutyo ukabona araje n'umubaye inkweto akantegurira nkabona n'ubinegurwa se n'ubyumva koko nawe wahita ufanya yewe na madamu wanjye abyumve nayo turi kumwe rwose n'ibiro yahita amufanya haraka mbereza madamu musuhuze reka mugufi urakoze cyane muduhereze tumusuhuze ajya avugishije umuntu avugishije umuntu uraho neza mugore mwiza yesu ashimwe tugukuye mu bitotsi arakwicuje aratubwiye ngo aragukunda cyane ni kuri BTN ujya ukunda kuyikurikira nawe se uramukunda kwatubwiye se ko abakozi aribo bakunda kumwitaho uri mu biki oya ndagira ngo numve yuko umugurukana reka tubwiye ko rwose umwitaho kandi umukunda ku cyumweru rwose uzakurikira ikiganiro kuri BTN kandi uwo muco ufite agushimira uzawugumeho kugira ngo hatazazamo ya sekibi urakoze cyane yego yego ari mu bitotsi arasinzi uyu ni umuryango mwiza ni umuryango mwiza urakoze cyane nshuti yacu ni iyihe nama watanga ni iyihe nama watanga ku bagukurikiye umwanya yarari mu bitotsi ntacyo mwihorere yiruhukire kandi icyo ni ikikwereka ko uri umugabo rwose mwiza kandi ufite indangagaciro za kinyarwanda umva ngenda gukurikiye ijana ku ijana ndakubona ni ukuri ntabwo naryama nta
kubona ntitarangije nawe udasoje urakoze cyane yego kuri gahunda se urakoze cyane nanjye nishimiye kubana nawe umuryango wanyu urakaramba kandi urakaramba murakagira impagarike n'ubugingo yego yego arakoze cyane rero we alo reka twakira umuntu umwe wa nyuma alo mwiriweho neza yego yego uhamagaye kuri BTN ikiganiro wagikurikiye ndababona yego yego turi kumwe gatanu kuri gatanu none uriya mugore gabanya televiziyo yawe kugira ngo tugendane nshuti yanjye uriya mugore uteye gutyo uwo muco ntabwo twumvikana harimo indi televiziyo arihangana turakirana message nibura eshatu kugira ngo dukomeze ikiganiro kuko mwa twaje gusanga harimo ibintu bingahe bitanu bishobora gusenyura imbogamizi twabonye mwihangane dusome message eshatu noneho tuze kongera tubaho umwanya tubiganireho iyo umuntu yatubwiye ati ahubwo nimuvuge kubigare byo kubagore ibigare bimazingo bride show abagore ngaho we bakikora kwa gatandatu bride show kwa cyumweru buko baby show kwa gatatu baby show kwa kabiri ikibiri oya barasohora umwana kwa runa ikibina uwo mugore hari ubwazaboneka mu bana ryari wa mwana nacura mu musatsi gwingira akajya mu mutuku uguzumva ko kutageze umugayo imbere y'umuntu hari igihe kigera ukumva kwicara kwicara wa kwicara kumva harimo amaho reka twumve n'uyu nawe yatwandikiye reka turebe yanditse ati mwiriwe neza ntabwo nivuga kubera impamvu ndo mugabo maze umwaka ihangane bantu muduhamagara tubanze dusome message namwe turaje tubitabe nubatse ibyo muri kuvuga nibyo mbona iwanje nkubo ntashye saa 4:20 nkorera ikigali mwihangane abaduhamagara tubasomere message ntuye ikigali ntuye rurindo agakorera ikigali yego twimotse vuba ndatashye nsanga ari muri filime nokuri amasaha yose yari atogeje agiye kunyongereza iyo ndiraho amasahani mana yagomba amasahani baririyeho ejo yego amasahani yose yaratogeje agiye kunyogereza iyo mugabo ariraho gusa wa mugorewe uri kigwari wa mugorewe wahindutse shuti yanjye wahaye agaciro umugabo ko yiriwe mu kazi arushye ananiwe wakwihanganye uko yanda ndaje mugore yihanganira filime ajya koza iyo filime irakumarira iki wasanga yarayibonye meti katire irakumarira iki uriya muntu wari muri gereza agacukura gereza ni byiza ko tuzireba kugira ngo tugire amasomo tuzikuramo ariko tubike umwanya ni iki cyakurutira umugabo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu ariko umwanza aragapfakara tunasuhuza babuza babo ntabwo ari uko babishakaga uracyamukinisha nturamuha agaciro ntabwo uzi agaciro k'umugabo muri iyi minsi abagabo reka bagore turi benshi aya katubaga muri benje ariko bamfite agaciro bamutima w'urugo ni mutamba kuri mwongere musubire ku gicumbi cy'umuco muze tuganire nka cangazi igenye dusubire ku gicumbi cy'umuco duca kabogi koko umugore muzima ajye koza isahani ariko umugabo atahe saa 4:20 agiye kuyoza umugabo atahe ibaze buri yarogeje arangije ati ageze atya aragenda cisha kugira ngo filime itamucika ahanaguze iki subive se rarayibuze ati okay nicyo nagira ngo okay mina kwambiye Tunga honyina mama wanje ngi wanyu barashinjiye. Abagabo buryo bakunda kubanza bagapfiramo bajya kuvuga ibintu byakomeye. Muri ihangana tuzakomurusyo n'ingasire abagore barahari badashobotse turahari. Ariko abagore bashobotse turahari. Tugamije kwasubiza. N'abagabo badashobotse murahari. Tugamije kwasubiza. N'abagabo badashobotse barahari. Yego. Icyo twaje gutyaza n'ingasire n'urusyo dutwazanye dukomurusyo n'ingasire. Ubundi ahasigaye buri muntu wese avuga ati nanaguwe mbayitare mwe gishye. Ibaze koze isahana ya masaha. Urumva ndi guhinduka icyare mwe gishye. Anje ndumva mpinduka icyare mwe gishye. Aleluya. Reclay la. Sashe. Vetle la fati.
Sugira ngo indi mini na zirahari uretse ko wenda atari umwanya wazo rero ariko birababaje twarangize ngo waduhaye agaciro arahari ariko natwe ntitukihe twibahe kandi yukihaye uragahabwa ariko ntabwo twagahawe ngo dusuzugure twagahawe kugira ngo twubahe rega abagabo bacu badahari ntabwo byakoroha abagore banyu badahari ntabwo byakoroha duhari kugira ngo twuzuzanye atari hingo hatari hingo suko byagenda bite ariko ngo nk'uwo uwo mugore urihangana wa mugabo we uwo mugore wawe yasohotse mu nzu abandi bamureba agiye ngo umugabo atashye saa yine na 20 umugore uriya mugore umubonye nicyo bita ijuru rya kamonyi bamukubita amaso batedora mugore mwiza wa kanyabu tugenda karavere warashatse wenda uwo mugabo witwa karavere agahinda ni kica kagira mubi nuguvuga ngo ariko icyaduhanga be yumva ibi mbicara nagiye kuvuga uzantumire zayene na 20 umugabo aratashye oya message umugabo yagirangize ngo agiye kunyongereza isahani ngira nte ndiraho wa mugore we ubaye ikigwari udahimba iyo mico amaboko yawe agiye kugira uruhare mu gusenya iki urugo rwawe ararwisenyeye ararurangije mwiriwe neza halo mwiriweho mwiriweho na mahoro mama witwa nduherereye he ntabwo ni ngombwa kwivuga izina yego ariko ikiganiro cyanyu ndagikubitiye mwerereye igasanze yego murenge wa nduka ibyo bintu urabyumva ute mukobwa mwiza ndabyumva gusa nyine uwo mubyeyi nawe ni ukumunenga ibi nakoze sibyo urubatse ndubatse ufite imyaka ingahe niba atari ibanga 26 umwana umwe n'umugabo umwe ngaho gira inama uwo mugore mugenzi wacu inama mugenzi wanjye nyine ni ukwikubita agashyi agahindura imyumvire ariko katuvuge wenda natwe twabyukiye mu kazi si ukuvuga ngo uwo muntu yiriwe muri filime hari nanjye wenda nabyukiye mu kazi n'umugabo abyukiye mu kazi turananiwe twese yego uwo mukozi ntabwo ni mugari ayiwe ntabwo dukomeza ageje inshuti yacu yari afite amagambo meza cyane reka twakire undi wi alo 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 mwiriwe neza zamura ijwi mwiriweho neza amakuru ni meza muherereye he yego ntabwo turi kumvikana neza yego urubatse nawe se byakubayeho bimeze gute mu rugo iwawe cyane cyane mu rugo abadamu usanga ugeze mu rugo akwitaye ntabwo turi kumwumva neza cyane yari arimo kuvuga ati abadamu ni ikibazo gikomeye nyabuneka nyabuneka ntabwo mesaje turayirangiza ngo nyogereza mbona ndayiriraho igitose murumva bakomeza ya mesaje ngiyo yego urumva niba yayizanye itose ntabwo yigeze yayihanaguza ntabwo yigeze yayihanaguza imyenda ubwo ni amahoro ntabwo yigeze yayihanaguza umwenda ubwo ni amahoro umugabo ntashima imana erega hari igihe nk'abantu mwe hariho igihe natwe ubwacu tugira amaboko yo gusenya urugo rwacu hari ibintu bibiri ntazatezuka kubabwira icyambere umutekano turawufite icya kabiri duharanire kurwanirira no guharanira kugira umutekano mu ngo zacu yego dukoresheje iki umugore ngo umugore w'umutima avugana ubwenge abumbuza akanwa ke ubwenge yego icya gatatu
dusaba imana yo mwijuri duha ubwenge niko birivuga ngo niba hari umuntu muri mwe buze ubwenge usaba imana kandi zabumwa birababaje kuri uyu munsi wa none shuti yanjye koko wibabaza mugenzi wawe atagira umuranduranzu umujinya w'umuranduranzuzi wibabaza uwo muntu nyamara mureke duheka abagabo bacu tuzabajyana imbere ya Yesu tuvuge ngo ngaba turabaza ko namwe tubaheke ntaga namwe muzaduheka niyo mugende ku ruhande rwande rw'abadamu rw'abagabo eh ngumwomba kuduheka ngewe nzamuheka mujyane nti Yesu we nguyu ndamuzanye nawe haranira kumuheka uzamujyana imbere ya Yesu yego nawe heka umugore wawe cyane uzavuga uti dore data ubane mu bwami bw'ijuru nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima yego birababaje kuri uyu munsi wa none ufite umutima w'ubupfapfa mugeze aho ngaho bene aka kageni ushaka kujya mu ijuru nawe ushaka kujya mu ijuru ariko se hari ibisitaza nk'ibi biroroshye turakomeza kugira ngo tugume ku murongo w'ikiganiro nk'uko twavuze ko hariho ibintu bitanu bishobora kugira uruhare mu gusenya wa muryango twavuze icyambere ko hari iki icyambere twavuze ko hari abantu ane yangi bano bantu barimo guhamagara we twamunda bagenza sidarasa uramunze yego aradukurikiye ariko bango dutegure ikiganiro ngo tuzatambutsa ngo muki muri groupe yitwa umuryango mugari yego umuryango mugari tubamo esterasi turamusuje cyane na madamu nawe turamusuje yarogorore mu ngo ntangarugero yego yego ndabageze esterasi tuzamutumira na Jane na Jane turabasuhuje cyane abapeti na bababeti yego turabasuhuje cyane twakomeje kugenda tureba imbogamizi zibaho tumaze kubona uburyo ari twe tugira uruhare mu gusenya ingo zacu abadamu abadamu kujya kuri za telefone kujya kuri ya mafilime kujya kurya mu ndagasigara muri saro agahora avuga yuko ananiwe mwihangana abaduhamagara turaje tubakire mu kanya agahora agaragaza ko ageze gute ananiwe ananiwe agiye kuba ku rugo agiye kuba ku rugo cyangwa se mu kinyarwanda cyumvikana agiye gukurongora aho ni muri cyagihe eh agiye gukurongora kabura bivuze none se si bisanzwe naze yakuzaniye iki yego mugihe agiye gukora icyo yakuzaniye utindana niwe twamaje twabanje kureba kuryama mu masaha atandukanye bamwe bakagenda umwe akaryama saa umwe akarya yego babisika umwe saa yine undi saa saba yego ubwire urwo ruko icyakabiri twabonye mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina umwe atindana niwe umwe atindana niwe ibyo ni ibisenya rwa rugo ariko ubonaniwe kenshi abarinda bose bashobora kunanirwa n'abagabo bagira amagambo mabi none se umudamu afite uburenganzira bwo kubwira umugabo ati ndagushaka ndagushaka urakoze cyane umugabo aravuga ngo ngondana nawe eh azuka bevuga haro rebe haro umugabo umwe umugabo yabwiye ngo hindukira amubwira ati ntabwo ndi muri moto buryo uba wishe ibintu arinde ubivuga umugabo abwira umugore oh abo bagabo nabo turabafite barahari ntabwo umugabo ari ubwira umugore ngo hindukire buri gihe n'umugore nawe akaryana akaryana mu ipantaro karyana no mwihururu reka tubinge tubinge ni uburenganzira kuri mu masaha y'abakuzi ni uburenganzira bw'abantu none wowe ni uburenganzira bw'abashaka igihe cyose umwe ashatse undi nubwo Paul yavuze ngo bajye bumvikana igihe cyo kubikora niko yavuze ibyo ni ku burenganzira bwabo bashobora kuba gatebo gatebo yo kwa gatanu tuzabikora kuwa gatandatu muri weekend cyangwa ariko tubirinde iki abana abana guteza abana bahuraye ntabwo waba ufite abana kuwa gatandatu ibyo nibyo tuzabivugaho hari abantu bahora bibaza ariko kuki umwana wanjye atwaye ikinyendaro ubu arongeye dore n'ubundi harya babyita inda zitateganyijwe ntabwo bumva barize sorry ubwo niyo mvugo y'abakera nanjye ni uwakera murabona ko ntari uwo myaka mike ejo undi akabarongeye ejo ubundi undi akabarongeye amabanga y'abakuze nayo kwiherera uzi ko ufite inzu y'icyumba na saro cyangwa inzu y'ibyumba bibiri na saro hejuru ntiwarabetse ngo uhuze hejuru ariko iyo complexe nawe ubwawe yewe nta naradiyo nawe ubwawe iyo complexe se ntabwo yumva mugomba kugira ubwenge bwo kumenya bwa bwenge twavuze bwo kumenya ko mufite abana b'abajyambere mufite abana bamaze gukura bamaze guca kenge ayo ni amabanga y'abakuze ntabwo ari ibintu byakarebwe n'abantu bose mukaza kugira mu gihe cy'umwanya wabyo mukabiganira reka bariko tubivuga ariko umuhanga wo gutegura nababwiye ko ategura umugore mu rukerere
ibyo biti nzinga kirago iyo bitinze nzinga kirago nzinga kirago mu gitondo nibwo ubwira umugore ati mu gihe habayeho icyo gikorwa cyangwa se kitabayeho ariko namugira uyu munsi ifite gahunda iyi niyi sherinze gushisanga umeze neza uyu munsi nda arakaje amande bakubwira communication communication ikabaho ukamuhamagara saa 4 amarona wiriwe meze neza ndumva ufite agatima gakeye buryo waseze umuteguye kare ariko igihe wamaze kubwira umugore wawe ko nta nama ye nta gitekerezo cye se nkaho ubuvuga iki ariko nkaho umaze iki mu bantu uhora umwuka nabi ubona ko ntacyo yamara waramwishe mu bitekerezo buryo abantu bica abandi mu bitekerezo uriya mugore wamuzanye umukunze uriya mugore wamuzanye ibere rihagaze umaze kuri kushumura rimaze kugera ku bibero uti ntabwo nkigukeneye ugiye mutwana dutoya wa mugabo we hari byuzabazwa uwo mutima w'uwo mugore uhora usonga uhora ubabaza nta mwana yazivanye iwabo mu nkangara yaje wenyine ari umukobwa w'imana umugabo yaje wenyine none kamaze kumukushumura se amubyaye imana atatu bane batanu barakushumuranye amubyaye imana bangahe ababyaranye ababyayemo se babyaranye arangije abonye akakobwa gatoya kiberere kimeze ari rya turi gukoma ibintu bibiri yego turi gukoma urusyo iberere kigize rite rihagaze ryo mutemere ataye urwo yambaye ehe ari bujya kumva yafashe minere egeranya amaboko babyita ngo yafashe libe egeranya akana gatuye akagiraho utwu eh kwa libe nayo turayishimira kuko ikorera itaya none ubwo nawe urabyumva iyo wamaze kugira gute buri imana ntago turayibona imana ntago turayibona iyo ukoze icyaha imana iraguhana kandi guhanira hehe uruhato oya ikoresha abo yashyizeho Pawulo yaravuze ngo ntago watwarira inkono ubusa ufashe umwana se igeranya amaboko kategwa n'inkiko ugenda umeze utyo ntago umuntu w'umugabo kumufatira ukundi mugore muri roji cyangwa umugore akazana umugabo ku buriri bw'umugabo ibyo bintu birahari ukamwinjiza mu gitanda cy'umugabo ubwo byarenze ubwo umuntu aba hari ahandi hantu abasigaje hano yafashe intera banakwica hano haba hagiye he urinde mu cyumba cyawe umva oya hano haba hagiye he hano nawe aho umutima uramanuka kuri sasa na munagani uribaza icyo kintu abantu bakwiriye gusaba imana ikabaha ubwenge cyangwa se mukaza tukabaganiriza umva remere warushye umva guhuza zangiso byarananiranye ni mutere intambwe muze tubaganirize inama n'ubuntu hari nubundi buryo tuzababwira muzagenda mukoresha niyo mpamvu twifatanyije nabaye mfashe uyu muntu n'inararibonye arakuze mu byingo n'urushako afite abana ntabwo navuga ngo umuntu urengeje uri mu myaka 50 bakuze ngo harabura iminsi mike nkizi kiza yubire y'imyaka 60 maze oya iyo maze nshaka tuzabuta tugeze ku cya gatatu ngo buri wese atangira gukora gahunda ze ngo niba buri wese muri umwe asigaye akora gahunda ze mu bwihisho nifuze ko mugenzi we yamenye ibyo ahugiyemo aho urukundo rwanyu rugeze harindimuka niba weho mugabo uzinduka mu gitondo ukavana ikigaru ukajya kurara igisenyi wabwiye umugore kugiye ikibungo kwisha maneno wakisha rwasenyutse umugore umwe umugore umwe yari umuganga naga story ariko byarabaye aba yari afite umuntu w'ishorike ku Rwanda binyabije ku Ruyenzi igihe nyabarongo yuzuraga kandi yasaza abwiye umugabo ko agiye kurara he ku izamu umugabo nawe yari mu Bugesera hose kandi nyabarongo yari umutagisimeni hose hari nyabarongo arakuziye kumba umugore yibagiwe atwara agafunguzo k'icyumba yibagiye kugasiga aho bararaga umugabo nawe ahageze aragashaka arakabura amuhamagaye ntiyitaba kuko yari muri gahunda cyo bita kwicundeba kuri Yesu ntabwo ndi buvuga hari mbabarire cyane kandi wahavuze uravuga kabiri ndashaka gusaza neza saza neza ngo bari bari ku Ruyenzi kandi ngo ntuhavuga oya simvuga iyo roge igihe rero cyaje kugera umugabo yatse imodoka simvuga aho umugore yararaga izamu atarekayo ajya ku kazi hora wumve
amaze kugerayo akata telefone ntibayifata gatoye ndi muri sare dope eh ndigufasha dope kandi muri sare dope eh hari umurwayo urembye buretse gukupana gushaka narufunguzo wasize hano hanze umugore acyumva ko ari hanze yasa mukupa yego abwira umuntu bajyanye ati gira vuba vuba tugenda tsimbodoka niba gi urufunguzo ndaruzana ruri mu bag kandi ambiye ko ari ku kazi reka nitwikwaga wa musaza yari yatemo umugabo na musaza shitani umugabo na agasaza zabo nura munyako umugabo na araparitse ku bitatu ahantu ntashaka kugira ne kuvuga urakoze cyane horo rumve rero aratamagaye umugore ntiyitabye arangije avama abaza umuzamu kore wanje twa runaka yakoze arimo cyangwa ntawe yakoze ngende ubaze hari akurire ntabwo umunsi yakoze zakure bande batari ko rero yasabye uruhushya kuje kuzabona kuzajyana umwana he kwa muganga kwa muganga kubera ko yacunguje uburyo umwete abikora uyu munsi avuga ko aje atazaboneka kugira ngo bihurirane yariteganirije umugabo wamubwiye ko umugore wari he atakoze kandi umugore yabwiye umugabo ko agiye he kurara izamu kandi umugabo avuye mu bugesera n'umutaximeni asanzwe urufunguzo umugore yarujyanye ehe icyo ni ikinyoma cyera gukora urukundo ni ikinyoma cy'umweru cy'umutuku cyangwa cy'umukara ni ikinyoma oya ni cy'umukara ni ikinyoma kigaragara cy'umukara kiri cy'umukara ntabwo kigaragara ni ikinyoma baraje bageze kuri nyabarongo mwashuti zanje mwe za PTN bazanga imvura yabizanye basanga gahunda y'imvura iti abumemereye kwamba abari inzego inzego oya inzego z'umutekano kugira ngo zirinde abaturage kugwamo mutegeraho hano bahagara harya ka muhanda bo musubire bagagera cyakintu za cy'umutuku n'umweru byagenze bite umugore ashaka kuza ngo yijugunyemo yambuke n'amaguru ati ngiye umuhanda ahantu uri ndawuza gene mureka gende mfite akana kagahinja nari nagiye mu kazi yerererererere barabara ni mureka namuke rwose hari umuhanda ndi kureba munyiza n'imyaka myinshi ariko umugore niyongera gusakuza mu kubita ipinga ashaka kwiyahura ninze ni bo barushya zago z'umutekano ziba ziritaye ni bo barushya ndabasuhuje mwese bari kuza oya ntana umva nta icyo gihe ndabasuhuje abapolisi icyo gihe barahera ati madame aho muherereye hose mwese ndabasuhuje umva madame ntago hano bari gukonyora akomeza kwisaza bati oya subira inyuma hari ya madame gabanya gusa kuzo ntago hano bari kuza undaraza ati urifuza iki bashaka kwihura hatoya nasese umwana wonka kandi avuye mu kazi hehe kuri gahunda kuri gahunda tababera arimo kwikwa amabera yikoza tonsa cuti zanje umugabo byaje none si nkuru kwose byaje ndacyari kusa ndizera kutayisa byaje gukomeza umugabo nawe agumaho umugore akuza ngo aze kubitaro ntago byari gushoboka yaraye he kuri yenze umugabo nawe ararahe wowe kuri yenze raye kubitaro ategereje ko umugore wasohoka paka kugeza ijyabone ahantu asohokeye bigeza mu gitondo saa 12 umugameze icyo bita ve kuve kurari rondo bitari iryo umugore naje nishayeho kurari rondo bitari iryo umugore byasoje abuze umugore ariko mugira ngo abagore bamwe b'imisi si ikibazo gikomeye mwaritse tukubaka twaba mutima w'urugo bukuri mwabakobwa mwe mwabari mwe muteganya kurushinga mukareka kubeshya buryo ufite ururimi rwo kubeshya uriba uwashatse ntakigira urariganya uwashatse ntakigira nk'utarashatse icyo twavuze ubushize yego niba twiyemeje kuba abagore twiyambura umwambaro w'abakiri bato w'ingaragu niba tubaye abagore tujye ku murongo dusabe imana dusabe yesu dusabe kristo ature muri twebwe duture muri we atubere inzira y'ukuri n'ubugingo atuyobore atubere umujyanama mwiza mu gihe utigaruriye uwo mwami yesu urasigaye kandi uzababara uzaregereta byashoje gute byasoje umugore atashye umugabo atubere imfura arihangana yararebaga gutya amarira akizana umugabo mugaba marada waraye ntabwo se nakubwiye ko ndayizaho eraga marira asanzwe y'amazi gutya cyangwa yatembaga ajya mu nda
akora kubiye ko maze rero abantu bafite ibintu munyabyaha ni kamera ntabura kubiye narayibonye ko na haje se ntabura kubiye ko na musare do nebo vuga nabura umunyabyaha burya igihe cyose uvuga nabi uri umunyabyaha abantu bagiyeho baracoce kubera ko umugabo iyo filime yayibonye kugeza igihe banahamagaye n'ababashinzwe abashinzwe abakozi kugeza igihe baratandukanye harya ubwo umuntu azajya kongera gushaka adateye intambwe ngo ajye kugisha inama apfukame imbere y'Imana yihana ikinyoma hari igihusenya wo kwihutira kongera gushaka kandi cyagusenyeye yego reka nanone ngarukire kikurimo uri kugendana reka nigishe uriya mugabo isomo rimwe nabandi bafite ibibazo bimeze kuri iyi icyo kintu uwo mugore yakoze kiragayitse si kigayitse kirababaje ariko ni ikintu ugomba kwakira igisanzwe none so umuntu ashaka gusaba imbabazi eh yatombokanye abantu arabakukanye ashobora kuba ibintu bibiri yarabakukanye nta kundi yabigenze umunyacyago mavukuka yarabakukanye none umva rero Ubwo kuno bigomba kugenda kubagabo bawe n'iki kibazo kimeze gutyo. Nta ibyo ngibyo bisobanura yuko umugore atari uwawe. Turi ku isomo ryo kuvuga ngo umva cyane nkubwira. Igihe ugiye utabwiye umugore. Banza cyumve. Ntago umugabo wahuye n'iki kibazo kimeze gutyo. Ibyo ntibisobanuye yuko umugore atakiri uwawe. Cyangwa se mutandukana. Cyangwa se ngo mutandukane. Uwo ni umugore ariko wande? Wawe. Wawe. Iryo jambo riceho umurongo. N'umugore ntaga bayi wundi akokanye nuwawe ubwo mwamburu undi ushaka kumugutwara ya nuwawe wewe icyo cyo kivuga ngo arya ngo bacu mugani ngo giciye inkondo ntabagize ati eh abantu bazo mugani bakenze rimwe ntaga bakimaza oya sinzi ukundi kuntu nuko bavuga sinzi ngo niba ari giciye inkondo niba ari kigize ngo ukenze rimwe ntaga bakimaza icyo ndi kukubwira abantu benshi bibwira yuko ngo niwe umugore aguciye inyuma ngo muratandukanye niba gusuzuguye muratandukanye ariko ntago ari byo nta kintu na kimwe cyemerewe gutandukanya umugore n'umugabo ariko hari umusaza wambwiye ibintu twaraganira arambwira ati shanga niba hari ikintu cyambabaje mu buzima niba hari ikintu cyambabaje mu buzima mu myaka 66 mfite ni ukubona umugore wawe umugabo amuri hejuru ati ayo maso yabirebye shakira kintu atamufasha ku ngufu nimukireke mwo kabyo oya atagize ati mwabagabo mwe nimureke guca abagabo re banye nyuma mwabagabo rimwe nimureke guca abagabo atagize ate atamufasha ku ngufu atarimo kuvuza ibintu umura maso gutyo ukabona umugabo wawe ari hejuru y'indi mugore ukabumba ariko satani mwo kanyagwa mwiragatsindwa ni yo mwishyo cyo kibitubonana ribonye akabuga se ko wowe ndatunari wowe ndatunari wowe nokure wa Rayon Sport na per byakirye inari wowe nokure iki inari wowe nokure ibyo bintu ukamira ugatuza kandi mukaguma neza cyane icyo ryo ndatunari wowe aya umwana ka kwakira umuntu umwana ko kataruwa we hello hello Hello? Ngiriwe neza. Zamurijwe ntabwo tukumva. Utumva neza ari kure. Reka mbabwize ukuri mw'abantu umwe akabigase ko hakeza birababaje. Oui allô? Allô? Ngiriwe neza. Yego, mwitwa bande muherereye he? Akanazi yego yego ikiganiro mwagikurikiye kuri BTN yego ndapa rero bifashe nabi mu nshingano zabo wabagiriye ihe nama nama nigo ibintu k'inshingano zabo bubaka ingo zabo nk'uko inshingano zabo zizabasaba wowe bimeze neza mu rugo byabatatanye ntabwo nabona uko ntarimo nabona n'imigaruriro
Oh, ihangane nshuti yanjye. Igarure turarishaka. Niyo mpamvu turi hano. Byagenze bite se nshuti yanjye? Duhe ubuhamya ho gatoyi. Yo mu damo. Malaka 24. Nene. Yego. Nda kubwira ngo kugeza ubudufitanye abana batanu. 24 kugeza umufitanye abana batanu. Mumaranye imyaka ingahe? 24. Yego. Ko ubu ugaragaye hada kaza kavuga ati wangawe ntaburu mugabo wanje ntani cyumari ntani cyikandi bagabo bakuru. Aya ntabwo yabivuga iryo jambo ngeho nyuma se ubugara bivugara. Oh, mwapfuye iki se kugira ngo bijye kugera kuri iyo revu? Wasenyewe n'ibigare by'abadamu. Yego. None se ubu ngubu muri kumwe? Uzashake akanya umpamagare maze uze tuganire. Turaza kubivugana nyuma ya ikiganiro. Murakoze cyane kandi ukomeza wihangane nshuti yanjye. Wiyano? Mwiriwe neza. Mwiriwe. Amakuru. Amakuru ni meza. Nabakurikiranye. Muherereye he? Muherereye Rulindo. Yego. Ninjye wari wanditse ya mesaje. Yego, gabanya televiziyo yawe. Ninjye wari wanditse ya mesaje. Yego. Naba nawe byibuze bamaze 24 Yego. Ni wowe yahaye ya sahani itose. Ndakubwira ngo ukuntu urubanza rumeze. Nihangane pole sana. Ake bamaze umwaka banubatse urugo. Ubwo ndatashye nsanga icyitwa isahani rwose ntabwo wayibona afongo yogeje niko kuri kane ho kumenya wari kubyumva mbona ubwo yahise ajya kuryama amahimbishe nanditse mesaje ahise araka ajya kuryama. Kandi nawe ahise amenya ko ariwe. Mbona agiye kuyoza ako kanya ko kumenya ahagane noneho. Yoreze nta kibazo mbateruze neturire mu isafuriya nta kibazo niyo wanjye. Ndavuga ngo rero mbona ni urugamba mbona kudusenyera cyangwa se mbona noneho rero nshuti yanjye uzaze twicare tuganire hari igihe yaba ikibazo ari wowe nyirabayazana wenda waramurakaje cyangwa se hakaba hari ibintu mutumvikanaho. Yego kuko buriya ntabwo umuntu yifata gutya ngo ahinduke undi muntu yivumbure. Bishobora kuba hari ikibazo gihari tuzaganiraho inyuma ya kamera. None se ikibazo mubyeyi wanjye. Yego. Waba uzi ko utari bwagahura ibyo watetse ubundi ukabitekera iki? Ni ugupfa nyine kubitewe n'ikibazo cyabiteye. Tuzareba izo mpande zombi wenda turebe. Hari n'igihe rwose nawe haba hari kimubabaje ku mutima buriya ntabwo yiteye gutya ngo bibeho. Ariko inama nabagira ni uko mugomba kujya muganira. Akakubwira ati ikibazo dufite ni iki iyo byanze nibwo mwegera Shangazi. Yego tukaganira tukareba kandi rwose ujye umubera ifura ntimukarakaranye niba azamutse ntukazamuke ariko ibyiza buriya uzamwegere muganire. Buriya ni ikibazo mbona mbona hari ukuntu ashobora gukora ikintu mbese rero ugasanga ni ibyo atazi abari gukora mbese akabona ni ibiraho bisanzwe akabona ni nka musaza mbese bakeneye guhura n'umuntu mukuru nkawe mukaganira. Twese tuzaganira nawe turi kumwe kuko kuganira nawe wenyine ntibihagije byaba bibaye nka bya bindi bajyaga guha impamvu umukobwa ugiye gushyingirwa ntabwo njya wewe mbikora ntabwo njya mbikora mbaganiriza bombi. Kuko hari igihe ubwira umuntu ngo uzazinduke ngo ufate neza umugabo cyangwa ngo uzakore ibufate neza umugore atakeneye kuzinduka ngo akeneye kumufumbata. Ariko iyo mwese muri hamwe impanuro ziba nziza kandi buri muntu wese akamenya aho yakosheje agasaba undi mbabazi mugahomeza inzira y'urugendo rwo kubaka urugo rwanyu.
murakoze nanjye ndahabaye imana ba umugisha kandi ndagushimiye cyane n'ukuri uri umuntu w'umugabo courage murakoze cyane nawe umudusuhuriza uti hangane mama Nta mutima mubi yabikoranye. Arakoze cyane, ati mwumvise ko nawe ashyizeho impanuro ye uyu mugabo, reka twakire umuntu umwe twongere dusubire kuri message none tugaruke twimbike, dushyire umwotso handi twari turi ntuje kuri ikiganiro, twari tumaze kuvuga ingingo eshatu, turaba dusigajemo ebyiri. Noneho twakiriye umuntu umwe gusa mwiriwe neza nimwaramutse twageze mu gitondo mwaramutse neza yego yego baze musiganaho yego ravanga ugiciye none ntago ari ugicundamo urakoze cyane urakoze rwose nakumvise urakuze yewe ugiciye inkono ntabwo ari ugicundamo eh ubwo ugisujyuye Urakoze ngaragaye n'umuntu yego yego iki kiganiro wakurikiye kuri BTN iki nagikurikiye kandi cyane ndaragikunda turi mu masaha y'abakuze ngaho shyiraho umuganda rero wongereho akabariro urugo rukomere tubwire uko bimeze hirya no hino rero uko bimeze hirya no hino umunyarwanda niho aciye umugani mwiza ngo Impundu z'umugore zivugirizwa mu mbere yego ariko ubundi abagabo bose barashize oya ntabwo ari bose abenshi muri bo yego nemera ko hari abagabo benshi muri bo bambariye ku nkovu yego yego nemera ko hari abagabo babite ariko umugabo mubi afite umugore mwiza yego arubaka Yego. Ariko umugabo mwiza afite umugore mubi urasenyuka. Yego. Ndagira ngo mbabwire ko muri iyi minsi turimo. Hari akantu kamaze iminsi gacaracara ku mbuga nkoranyambaga. Ngo hari igihe uhereza umuntu umutima. Kandi we yishakira umubiri. Yego. Umubiri we yashaka igihe amaze kuwubona. Yego. Ntabwo umutima wakiguhaye. Ako se buriya hari uwashaka umubiri ataguhaye n'umutima ra? Cyane. Hari uwuza kwereka ko ashaka umutima wakagwishakira umubiri. Ashaka kurongorwa gusa. Cyane. Ubwo se akabona ko uri punda. None se nako ko akirigiswe na benshi atamenye uwo mushekeje. Cyangwa ifarashi. Uwakirigiswe na benshi. Ngo ntamenye uwo mushekeje. Ngiye i Rwamagana nitwa Yusufu. Yusufu nyandikire ndagushaka mu kiganiro. Cyubuta. Urakoze cyane. Ati umusaza ndayingayinga mugenzi wanjye uwo. Urakoze cyane. Ati ukirigiswe na benshi ntabenye wa musekeje. Nibyo ariko. Ntabenye wa musekeje. Niko manza umwe yaririmbye. Urabona uzi ngora ndidufite? Yego yego. Ngora ndidufite za mbere muri iyi minsi. Umwana aratangira kwiruka muri 2012. Yego. Yagera mu myaka 25 agashaka kuba rwubakana yego umwe muri ba yamagana n'amagana yahuye nabo akavuga ati none reka ushake ukeneye kubaka ariko utangiza ku ngingo yego kuko ufite amugeza hari ubushobozi ariko bwo kubaka yego this akikoze rero ariko akavuga ati mfite akantu ku ruhande nanjye gushakira undi abyishimo ndabona ariko se rungano ko hari amakuru ufite yuko abize kumenya umuntu kuko imibonano mpuzabitsina ibera mu mutwe aha ibera mu mutwe abo bantu bashaka kugira ngo bagerwe ku ngingo bagafata abana batoya bakaba bashuga mami na bashuga dadi ariko ibyo bisama hano mu yandi uriya mutwe rero mu bibera mu baramaze kwangirika kuko warangijwe na benshi yego noneho rero kandi ni mu mpande zombi yaba umugore cyangwa umugabo yego bose bagira uruhare rwo gusenya yego ariko tugaruke kuri ka kandi navuze umugore mwiza yubaka urugo kabone niyo umugabo ari mubi ariko umugore yari mwiza arubaka umugore yari mwiza arubaka umugore yari mwiza arubaka kuko n'igihe cya ba mama habaga ingeso z'abantu b'abasaza bagiraga zo kugera ibiryo bakitirirwa amazina bakagira ingeso zo kubaca inyuma bakabyara abana bitwa bajya mu bandi
ibyo mfura ku byatumaga abantu basenga Uraje gusambana hanze zana amafaranga cyangwa bamurongorera ubuntu. Gusambana hanze? Eh. Biterwa n'icyamujyanye. Biterwa niba ashaka umubiri cyangwa ashaka amafaranga. Yes, hari abagore batanyurwa usigira amafaranga y'imvange. Yego. Akajya gushaka ifirifiriti. Ayi nka data. Kandi barahari. Barahari rwose. Hakaba n'abandi bagore bitwandongura n'itungi. Witwa? Hmm? Bitwa bandongura n'itungi. Yego. Ndongura nitungi rero. Ni wa mugore wishaka shakishiriza agaheza amahoro umugabo. Agatunga abana, agatunga n'umugabo. Yego. Hanye mu mugabo akabwo kurongora gusa. Yego. Iyo haje uwurenza ko rero. Mhm. Tayari nyine kuko n'ubundi cyumumare no kumurongora. Iyo haje urusha kurongora wa wundi. Aramutwara. Ndampaye nka data. Uko nico mubaniye. Ariko rero ngo abagabo muri iyi minsi gahunda yarabananiye. Gahunda zo kubananira se? Sirabananira kubera iki habaye iki? Bose ni wabwiye cyose ari mu mutwe? Yego. Reka ngo urugero. Mhm. Wigeze kuvuga ngo hari umugabo umugore yigeze gukora ngo ngo ntabwo ndi muri mutu? Yego. Uriya mugabo watashye bakamwogereza isaha nahageze. Yangira ngo arabandikiye umugore akivumbura akajya kuryama. Mhm. Umugabo naza kugera iyo umugore akamukoraho umugabo arabagiye muri mutu? Oya buriya rwose biba bya ngo ijambo riri rigera rite harya reka nti turi bo bitomore ariko ijambo ribi rikura gahunda ku murongo rikore nka kuyayo yego reka tumeje kamwe neza urakoze cyane eh ishoza rero kugira ngo mpabandi murongo yego ikintu dukwiye kugera ubu ngubu mukwiye gushishikaza cyangwa se dukwiye gushishikaza yego tukagaruka ku gicumbi cy'umuco turaza kuza guhaguruka tujye tugenda muri buri karere tujye duhura gutyo nk'aho rwabagana turebe abantu bafite amakimbirane tuganire nabo buriya urugo nta shuri rurigira duhora twiga buri munsi nta certificate ruta bitanga cyangwa se degree ariko urugo ni ishuri rya buri munsi uko tubana dushobora gukundana cyangwa tugaharukanwa cyangwa nkarakara nkamara iminsi ndakaye undi bikarangiriraho ni ishuri rya buri munsi kandi bidusaba kwihangana Nubona nk'iki kiganiro. Yego. Iri ni ishuri. Ni ishuri rwose. Ariko usanga umugabo urimo gukereba ntabwo ari kumwe n'umugore we. Rero n'abagore baze kuduhamagara baduhe ibitekerezo. Hari igihe shangazi yaba yabarenganyije. Abagore yabo bakunda kukira kuko turimo turakora ku byabo. Yego. Ubu ndi kukubwira. Ndi umusaza w'imyaka 50. Yego. Ariko rimwe navuga ngo imbundu z'abagore zivugirizwa mu mbere. Ntacyo natangariza kuri telefone yego burya umusaza umwe yigeze kumbwira ngo abagore bose ni kimwe ngo umugabo washatse umugore mwiza kuruta abandi yego umugabo agize amahirwe y'urushako kuruta abandi yego ni umugabo urusha abandi kwihangana urakoze cyane none ibyo bitasohoka bati yarahiriwe yego ariko ubundi zirara zishya gacya zikazima gacya zikazima Ariko se buriya abagabo bose burya bose ntabwo ari kimwe. Oya abagabo ntabwo ari shasha nabo. Ariko cyane ahoze mvuga. Turi gukomorusiyo n'ingasire. Turakomorusiyo n'ingasire. Ariko rero nanone wenda nibyo yuko abantu tuba duhuje imico itandukanye. Tugahuzwa n'intego imwe yo kuba ku rugo. Yego. Ariko ikibazo ya mico yacu kuyihuza bikagorana. Aha. Ariko burya ngo icyo umutima ushaka amataguranwa itabi urakoze cyane ntabwo twebwe tumenye abagore ntitumenye icyo dushaka ngo ntabwo ari bose n'abagabo hari abatamenye icyo bashaka babo n'ibinyanyagiye byose bakagira ngo ni zahabu umugore washatse kubaka urugo ntiyaruvamo akoresha uko ashoboye akarwubakana ubwenge agasaba uwiteka ubwenge umugabo washatse kubaka nawe nuko arihanga erega burya tutageze kwihangana ntabwo twakubaka tugomba kwihanganirana yego
ariko tugarutse inyuma gatoya ukurusha umugore abakurusha iki akurusha urugo ese yaba akurusha igipangu kinini cyangwa inzu ndende reka da urugo ni umugore. Urakoze cyane rero nshuti yacu kuri BTN, nawe turagushimiye cyane mu kiganiro cy'umuryango tuzubake. Ni ukuri kandi uduhaye ibitekerezo byiza n'inama nziza. Ugira umugoroba mwiza. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha. Uze guca mu gikaro nyandikire. Ni iyi. Dawa. Urakoze cyane. Ariko hari ikindi kintu nshaka kuvuga. Ingo nuko zigomba kumera. Oya ntabwo ariko zigomba kumera. Nibyo twaje hano twebwe twaje kugira ngo tubashe kujya inama buri umubwirwa benshi akumva bene. Yego. Buriya umubwirizi yabwiriza buri muntu wese akuramo ibimwubaka. Yego. Ariko n'ubu twese dushobora kuvuga hano burya iyo uri mu makosa uwakuvugishije ukuri akubwira kandi abatoneka ikosa wakoreye mugenzi wawe ni wowe ubabara. Ibi bintu turi kwigisha. Nabo turi gusangira ibitekerezo. Yego. Nibyo byitwe ngo. Urakoze cyane. Nizo ngizo. Nizo. Nuko ziza nuko zi. Kwa cyakamo gi turi kumuce. Ubu. Turi gucoca iki? Amagambo. Yego. Kubaka. Yego. Yego. Baze dufatanye tuzubake. Buru kuzubaka rero ni wa mugoroba w'umuryango turi. Hari ijambo no mugaba avuze? Uyu mugoroba w'umuryango umuntu wese arakura mbi bimufasha rero kwa imakosa atayimukira mugenzi we. Yego. Arebe ko yamute akibaze uriya mugabo wavuze. Kirimo kureba ibintu yaroroheje kuko n'umugabo ufite umuco n'uburere n'umuco. Harya we umugore ngo bimeze gute? Urumva? Ahubwo tuvuge uriya muntu waduhamagaye mu kanya ni Hassani Emmanuel. Umugabo avuga ngo uri imbwa umugore we. Uri imbwa wowe uratukwa n'imbwa. Ati njye mfite abagabo beza bishongore bantu. Akuruta ntaho mburiye. Yego. Kandi uwo mugabo yarakubeshagira ate arihangana. Ati ubu nabigenza ntinakurike. Harya uwo mugabo ujya gutinyuka agahangana umugore w'umugabo akamubwira ngo uri imbwa. Umugore we ntabwo uri kuza kuba umugabo yagira umujinya w'indengakamere akaba yakwica. Kimwe na yatinya umuntu ubwira umugabo ngo ni imbwa. Umugabo ukamunyiranya n'imbwa igenda tuzi ko ari imbwa ari igisimba. Urafata umuntu wakubyaye ngo mwite imbwa. Ngo inyongeza umuntu umugore ari inyongeza. Ngo ngaho ngo inyongeza ngo. Ngo bakamukubita urushyi rwiza rw'umuriro. Ngo ngaho usogera ukubita wambwa. Kandi urwa mbere ruraruriye. Urwa mbere ruraruriye. Nyamuneka tujye twirinda kuvuga amagambo atoneka abagabo. Tujye twirinda kuvuga amagambo atoneka abagore. Akomeretsa ku buryo waho ashobora kugira indurwe zikabyara uburakari bwo kuba yakwica. Ukaba wahasiga ubuzima. Twubakane ubwenge mu ngo zacu. Kandi tugire uruhare rwo guca bugufi no kwihangana. Ducururutse uburakari bw'abagabo bacu. Abagabo nabo bacururutse uburakari bw'abagore. Yego. Twagiye. Tugeze ku ngingo ya kangahe? Ya kane. Aha iya mbere twavuze ngo ni ukujya kuryama umwe agasiga bakaryama ikusane. Bagira mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina icyo ni icya kabiri. Atindananiwe. Mu cya gatatu buri wese agakora gahunda ze atabwiye mugenzi. Nta nama. Ugahaguruka ukajya musanze utabwiye umugore. Umugore agahaguruka akajya ngoma atabwiye umugabo. Ntazi ibyo yagiyemo. Wakora gisate sheri. Ati mpoza gisite. Tuvugana ni Uganda. Ntabwo ugeze uvuga. Harya muragira ngo abantu. Uzi kugira ngo ujye no kujya gushyingirwa bwati. Urapfuye by'inshuti yawe. Wigeze umubwira nta marika afite yo kukurindira. Gushye? Shingura kugira ngo navuga ati warose ko ari Kigali ugasanga yarumye amarira yarumye ubona ari Kigali ukumva ngo bamugongeye igaruka imbara ukumva ngo umuntu ari Kigali ukumva bamugongeye igaruka n'abagore mwe ntacyo tukumva urukundo hakakindi uburyo amwe ngo yigeze kumaza amwe ngo yigeze guhamagara umukunzi we ati se ngo aramwandikira ka message ati uri hehe ariko ngo yamurebaga imbere muri kwasiteri ati ndi ntwaye ya modoka ya papa niyo ntwaye ya indi ya benzi ati ya jipe yo yagize ikibazo wayijyanye mu igaraje umugabo umusore yari yicaye inyuma amureba sheri we imbere andi ngarambwiye ati nagira ngo ntuze kwishyura izi tape ndigo zari zitaraza nakwishyuriye ntugire ikibazo nanjye ndi muri iyo modoka
Ntacyo utabona mu. Ngo yaratwaye benzi ngo yijyanye mu kukazi. Muri gare nyabugogo ngo ze biragenda bite ndi rubavu kandi muri gare nyabugogo gare nyabugogo se ikibazo ya cyambere nta gaciro wihaye uri kuvuga kuri rubavu kandi muri nyabugogo uzikoresha hari n'abantu babesha bice mu ruhame rw'abantu ukumva nta soni bimuteye ntapfunwe warangiritse rero tugeze ku cyakane ukunda kwifotora wenyine abahanga berekanye ko niba umwe muri imwe akunda kwifotora amafoto ye wenyine ya yandi bakunda kwita selfie nyuma mugikunda ubwo ni gutya mu birarangira urugo rwanjye ni gutya ejo ushaka gushyira ukunda cyane bikomeye bikaze akaba ari ikintu uhoraho kugeza no ku mwarimu mwiza yamugonga ubwo ni cyakindi uri kwitwara nk'ingaragu kandi wararongoye cyangwa wararongowe cyagatanu ukunda akazi ndetse ugashyiramo umutima wawe wose ntugire umwanya na muto wo kwita kuri mugenzi wawe akazi kasimbuye urushako ntabwo namwihorera ihindeze ihinde umugore wawe akazi gapange neza umugore wawe musigire umwanya kandi kiriya gikorwa ni mujye kugikora mu cyubahe kandi mwese muze gushimishanya umwe wese anyukwe telefone muzishyire muri silansiye muzigire gutya cyende twavuga ko ejo zahindukanye n'ubu burana na mashuka icyumweru buri gibunuka ubyuka mu gitondo gufungura ibirahure akayaga kishije mu nzu ariko umuntu yakureba mu nzu ugenda atora umugore mwiza atora umugore w'igikundiro atora umugore usa neza atora umugore ufite isuku
bakinjira mu cyumba ra. Maka nimero. Maka nimero. Mhm. Urumva ikibazo? Ariko aho aho rara bana barara mu rugi. Oh. Bana bamenye ndifuse ndafuse. Ubonde buriya buriya shangazi. Abana barishima kuru. Shangazi giye cyo. Igihe cyose utaragera aho umuntu aho bafite amatelekomunasi bajya ku matwarete adatunganyije abana bafite ayo ma afection bafite ku matwarete yo hanze iyo havuye niho njya kugaruka inyuma isazi ziratuma bari hagati zigatemba zikagera hehe umugore ni mutima w'urugo igihe cyose utaragera aho ugomba kureba ahantu hose aho umuntu aba n'umugabo nawe izo nshingano ziramureba igihe cyose ushyira mu mutima w'urugo tureba ahantu abandi batabona igihe cyose utarageraho umuntu tureba ahantu abandi batabona urabyemera turi ba mutima w'urugo turatwita tukabyara tutirengagije ko hari imirimo abagabo batuvunisha tuzayigarukaho ubutaha abagabo bazi ko umugore wirirwa mu rugo adakora turiya turimo mana nyagasani we wigeze usoma igitekerezo cya Petero Nzukira uriya mugore wabyutse mu gitondo yakoropye yafuze yatetse yahinze yagizate aba umwana ari kumwirukansa aramurinda kugwa mu ziko aramurinda kujya mu muhanda ari kwavuga mvuga bijya kugenda n'umugore w'umugore yakuye agacuma maze akagira ibyago agahura n'umugabo kabutindire kabutindifuka umusinzi umusambanyi umunyangeso ufite kamere umugore agatakwa n'intimba ku mutima hari abagore abantu benshi bareba bacucutse bakagira ngo bageze iyo bajya bafite urusyo hano ku mutima twa turimo wita kutoroshye uriya murimo wanzukira ugiye kuwutuzanira uburyo umugabo yashatse kwirwa mu rugo akagira n'ubwo ajya kuragira inka hejuru y'inzu ni Petero nyine Petero Nzukira yabwiye umugore ati ukwirwa mwicaye ahangaha se wagira ngo hari icyo mamukora umugore ati nyamara izi nkwi uzana akazi ko magabo karako kwasi nkwi akaza rinko akazi turaho ngaho azikuye kure imiba y'imyase arangira suzugura umugore we ngo nta kintu akora araza karya bahinduranyije imirimo bukeye umugore ati naho zasigare hano nanjye njye kwasi nkwi umugore azira ugafata ishoka aragenda arazasagura imiba y'irundari diregite umugabo yarabyutse atora ibishyimbo ashyira ku ziko ashyira hehe yagiye gushyira ku ziko za nta mazi ahari ajya kuvoma agiye kuvoma ngo yumva nyirahukira iravuze aravuga ati rasigaye nko ariya mata areba ninjya kuvomera yabo agafata igisabo agira yo ngire yashamo afata igisabo cyambara mwijuru arayajyana kuvoma n'ikibindi yunamye mu kibumbiro yego aho bavomaga nyine amariba yarataraza ya mata amutangamo ahinduka amazi ahinduka iki amata arapfa kuda cyo nicyo bita gucanganyikirwa aracanganyikirwa ageze mu rugo inyana irabira ati sinayahuye asohotse ngo areba yagira ngo asanga ubwatsi buri hejuru y'inzu zanzu z'ibyatsi za kera arayizamura ngo ayizirika hejuru y'inzu kugira ngo itaza kurenga urubibi rw'inzu amanura umugozi ayizirikaho ku kaguru irenze urubibi inzu iramuzamura umugore ngo yasanze anagana azanye umuwa w'inkwi inyana inagana inyuma Petero Nzukira anagana imbere umugore yafashe umuhoro akata umugozi inyana igwa inyuma gusuzugura uturimo ngo ni duto two mu rugo bariya basigara abagore rero bafite intimba shimi baratsikima bariya ababyeyi ba kera bari baragowe baratsikima bahorana intimba bahorana agahinda bahorana utwo turimo wa bagabo batabasha gukora buriya abagabo benshi hari imirimo bajya bitaza bakirengagiza ariko turabasabye mujye muza muri iyo mirimo turabasabye mujye muza mwoze utwo dusahani mukubure mucishako ke yaho ngaho n'abagabo mufuru two twenda turimo mwita duto turakoze mu mugano uzanye wa Petero Nzukira burya naganya hajya hejuru nubwo yavuga gato mugore nkunda n'ishaki burya yaravuga gato mbonye akamara
umugore ni rurabo umugore ni zahabu umugore musigasire mubungabunge mukonde mutateshe nawe mugore bungabunga umugabo wawe abagabo badukurikiye wifata umugabo ngumugiranye n'abandi bagabo wifata umugore ngumugiranye n'abandi bagore nuwo umugabo wawe ari hariye nuwo ntabwo ari copy nuwo nuwo akadomo kari kandi nta handi umva bariya abantu bari kwise nkubo ni jewe genyine uri kwise usagurutya umeza gurutya ufite imico ufite iyishusho ndumwe na urumwe kikiro aje bize nta handi uzambona sinzongera kuboneka nimba nahari nzaba nahari utambonye hano nibyo Imana nigibera hano hose cyari mu muntu umwe aba hamwe gusa iyo mpano Imana yaguhaye rero iyo ni impano kuvuga ngo ndumwe mfite yishusho mfite iyi mico no yego mfite umudamu ni impano Imana yamuhaye nawe ni impano Imana yamuhaye kuko ubwo njobora kugenda hirya no hino ku isi nta handi namubona arahari namubona hawe uriya nuwawe ushobora kuvuga ati mbonye umuntu bajya gusa reka rero muri ihangana dusome tujye kuri WhatsApp twasomye kuri message reka tujye no kuri WhatsApp mwakoze ku kiganiro kiza mwagize kuvuga kucyo twakita icyorezo abantu batinya kuvuga kandi kigiye kuokoreka igihugu ndabasaba guhuza ibi biganiro byanyu hazashakwe impuguke nk'abagore nkawe havemo igitabo kizasomwe na benshi urakoze cyane uyu nawe aragira ati mwakoze uyu nawe yagize ati mwiriwe neza ati ndabakurikiye ndi Nyagatare ikiganiro cyanyu ni cyiza cyane gusa ikibazo mu ngo ibyo byo ni byinshi umvuye mu kazi nsanga umugore adahari muhamagaye ambwira ko yagiye gusura inshuti hashize umwanya numva telefoni irampamagaye bambwira ko ari kwa muganga yakoze impanuka hamwe n'undi mugabo wari umutwaye mu modoka bari basohokanye ubu nicariye iwanjye muri salo yabiho niba nahemutse mumbwire wahemutse cyane ugomba kugenda ukabatabara abandi fata akamoto kose shyiramo agatege ugende wirebera umugore wawe n'uwo mugabo bakubyariye ndetse n'uwo mugabo ntabwo ariko ni sekibi wabatahiye ubarushinda yabukuru rwose niwe muganga wawe ugende ubagirire neza niwe nk'umuganga wawe wande uri buwavure ugiye kuvura imitima yabo urakoze cyane Yesu akugirire neza uyu nawe yagize ati mwiriwe neza sinivuze ariko namba yanjye niyo muzampamagare mbahe ubuhamya Imana ishimwe ndahumeka w'abazima maze nabuze amafaranga yamfasha kugira ngo nigendere kandi sukwigiza mu izina sukwigira mwiza uza unaniye sha sinzi wananiye sinzi sha nimbabwira muzumirwa uyu nawe ati ese shangazi uraho nitwa Elvanihari ese uracyavura ngo nzaza ufashe ko wigeze kumfasha yego turacyabikora binati nitwa Emmanuel ibijyanye n'amakorari n'ibigari atugeza hari mujye mubabwira kabisa nitwa Emmanuel ibijyanye n'amakorari y'ibigari atugeze hari mujye mubabwira risubiyemo inshuro ebyiri uyu nawe ati mwiriweho neza ingo z'ubu ziteye ubwoba ariko kugira ngo umuco udacika wo kubaha abatware tujye tujya mu mugoroba w'ababyeyi kuko turahanurana byaba ngombwa tukagera no mu ngo tukabigarura bikiri bugufi kandi birashoboka twe hano mu murenge wa Nyamirambo kivugiza Muhoza turigishanya murakoze cyane umugoroba w'umuryango urakenewe nyabonekaho muri mujye muwitabira uyu nawe yagize ati urihangana uyu nawe yagize ati mwiriwe neza ati nitwa uwamurera umugabo angeza habi nanjye mfite ikibazo ndahangayitse sindya sinzi niba hari icyo mwamfasha ntabwo ibiganiro bihagije mba numva dushobora kuba turoze uzatuvure ubwo bazaza
ariko arya rimwe na rimwe naze ehe muri hangana reka twongere dusomeho ni message imbwa ati ibitinda kuko ibyo nibyo munsi ngo nubu ngiyewe umugabo wanje afite abagore batatu nahabyaye mukuru Rwande araza kambaza nahabyaye ku Rwande nahabyaye mukuru Rwande araza kambaza amazina yita uwo mwana ariko yangera imbere akambwira ko ankunda ariko ntashaka aramukunda yego kurekana nabo bandi ibyo mbona birenga ubwenge bwanje ariko utihanganye wasenya icyambere no kumenya kwihangana ihangana inshuti yanjye n'ukuri araza akamubwira ati uriya mwana kwa umwana nabyaranye na kanaka mwite ubanza wumve araza akamugisha inama ati hari umwe erega gene hari ikintu ugomba kumenya ugomba kumenya intege nke za mugenzi wawe mubana ariko tekereza kugeza umuntu azaka kubwira ati kwa umwana nabyaye sheri mwite ngo iki ariko icyo kintu nimo kugira yego nabanyera arabagabo banza umenye intege nke z'uwo muntu aho ziri ariko aragukunda ariko ni umunyera rubyemere nuko ashiduka avutse mu mwana akaza akakugisha inama cyane ati se uriya mwana tumwite ngo iki atari we wamubyaye uyu niwe yagize ati ariko muransekeje koko ndashwanyutse yageze ngo ndashwanyutse ngo akaryana mu pantaro ngo karyana no mu ijipo none twavuze mu ihurura ni kimwe ni kimwe kimwe ngo gicike umuntu siwe ugicundamo yaba araduhanuye kuri wa mugani twavuze kare ego n'uyu nabonye ko yabivuze uyu nawe ati mwiriwe neza ndabakurikiye ndi muhanga ariko ibyo byose mwavuze TV BTN na chat nibyo yiberaga TV yego ntabwo yavuze BTN na chat nibyo yiberagaho kugeza ubwo yirukaga ajya gusasa icyumba bonye magutse yagurutse muri se kuryama nyuma biramucanga aragenda ariko birababaje nubwo natwe tutarishyashya ngo ugicike inkondo siwe ugicundamo tuti bakunzi rero bikiganiro cy'umuryango kuri tuzubake ubuse dufatikanye kuzubaka birababaje umvise ko hari ingo nyinshi muri umfuri ya muntu wa Nyagatare wabwiye umugabo yuko yagiye he gusura umuntu none bamuhamagaye bamubwira ko akoze agisida ari atwawe atwawe mu modoka nibo bari bajyanye none ati niyicariye muri salo ati none niyicariye muri salo bari abandi bari kwa muganga icya wavuze ngo Imana igira gute abandi bari kwa muganga bari bari ayo batatabe nari gutaka uriya muntu uri gutaka uzikena keneye wenda byari kubaho ariko ikintu uzikena keneye uriya muntu uri gutaka akeneye ko umugabo we nibura yego akamubwira ati hangane sorry hangane bibaho akomeza ishe cyacu nyuma cyariko nibura kiri Imana imukize kandi wa mugabo rero uri umuti w'umugore wawe yego aho rero buriya aho aho niho ruzindi kandi n'ukuri rwose pe ariko buriya ikintu nkunda nakunze gukurikirana wenda ibitekerezo by'abantu babagiriki bakera cyane cyane nk'uwo mugabo buri yaramutse agiye kureba bariya bantu akabahumuriza agahumuriza uriya mugore we n'uriya mugabo bari bari kumwe uzi imbuto zera muri icyo kintu bazizi kaje twumva ikintu tugahita tuca iteka tu baragatuba burya kamere muntu baragatuba kamere muntu ikunda byacu hari abantu bakunda ibi guprofitira mu kavuyo ariko bariya abantu barababaye ariko birababaje kuba ushobora gufata umuntu wahuye n'ikibazo akubwira ngo ujye kumusonga mu kibazo yego ugafata umwanya wo kujya kumusonga aho niho ruzingiye ufite abagore benshi b'intwari aho niho ruzingiye abagabo babo bagiye bafatwa basambana yego umugore w'intwari akaza ati ngwino umugabo wanjye bari bazi ko bagiye gusopanya rwa rugo yego rwa wa mugabo wasambanye yego kugira ngo wa mugore we naza umukobwa akazana akana mwabyaranye agashyira aho ngaho umugore w'umutima akagafata akakarera abakwereye imbuto abakwereye imbuto wa mugabo ni imbuto ufite umugore umugabo agaceceka akabura icyo avuga do umva ariko ntibabigira ingeso umva wa mugabo ahita yihana hari uwagenda bayibawe n'abacishije make ejo ukongera ukajya kuzana abandi ntabwo bikunda kubaho
ariko tekereza icyo kintu umukobwa araje kugira ngo rusenye afashe akana dufite abagore bihangana agashyize kuma agateretse aho nga umugore aragafasha ateka kana abandi bari mate Ya yeye sinia kutoka kwa kusewa gizi. Super yuo gizi sina. Gorora sainyo tugu. Sainyo tasha. Kuzi jawa ifa una. Ati buri hara wa kwa Ma non è vero che si tratta di un'altra cosa. Badashora kuba baryama imbusane umwakabanza akagenda gasigara muri salo cyangwa kuri televiziyo cyangwa se kuri telefoni aho ni ku mugabo cyangwa se ku mugore twaje kubona nanone aho wa mugore bamubwira bati hindukira nyaboneka tubyaranje ati ndarwaye ndameze neza ndananiwe cyangwa se wa mugabo nawe ati ntabwo ndi muri modu numva ntameze neza aho tuvuga ku mpande zombi kuko ntabwo twarebye umwe kwaje kongera kureba rero ku cyagatatu wa muntu ufata urugendo akagenda atavuze ari naho hajya hagaragara imbogamizi z'abakoze accident ariko Imana iborohereze kandi barinde ntibaze kugira icyo baba Imana ibarindire hariya kuko Imana yacu ni nyimbabazi Imana yacu iradukunda ntabwo turi mu gucire witeka kubera ko yaragiye gukora ibyaha ariko Imana ibarinde kugira ngo byibura bazabone igira inzira nyinshi tishamo mwasangira amanuka ibereho kuvugurura umuri urugo bongere bihane basubire imbere y'Imana kwaje kubona rero nanone hahandi nanone babantu bakora gahunda batabwiranye wowe ukagenda ukagikora ibyawe ndagakora ibye ibyo nabyo twasanze ari ibintu bishobora gusenya umuryango amatelefoni communication hakubiyemo ibintu byinshi mu nyigisho twagiye tubona hari ubwo tuzagenda tureba n'ibindi buryo kudahuza ngo tuganire ku mitungo yacu ugasanga abantu ntibaganira ngo bavuze ku mutungo ugasanga abantu ntibahuza kubitekerezo bitandukanye maze umwe akabanyamwigendaho n'undi akabanyamwigendaho ibyo byose tuzajya tugenda tureba uburyo umuntu ashobora gusenyesha urugo rwe iki amaboko cyangwa amatwi yego mu gutegera amatwi abantu bose bakubwira amafuti ya mugenzi wawe ugatega amatwi ukabyumva ukabyakira ibyo bintu nyamara mu gutangira kubyumva uzi neza ko ibyo bintu bisenya uri gutega amatwi uri gutegera amatwi ibintu bisenya yego umuntu agitangira kubikubwira banza umenye inyungu zibirimo niba ari nziza cyangwa imbi niba ari inyungu mbi niba ari ikintu kiza n'ikibi wicyumva mubwira ute se ibyo bintu urabikoramo iyihe inyungu iyo ni business kabira gani ni gatiki iyo ni business uwo mushinga ni bwoko ki yego ngo nabonye gene ngo ari kumwe na Yeremia yego uwo ni uwo mushinga
Arabantu bahora barebera abandi mu busambanye. Yakubona kumva ko ari ubusambanye muvugana. Imbura mukuru ni nk'ihora idominiriba umuntu w'inyamabi, umuntu ukoreza ufite izongeso we ni yawe arareba. Ikindi hari abantu bababarira batababariye yaba yarabonye uwo muntu izongeso kumva ko ari zahoramo ibyo bintu bigakurura amakimbirane yakururu. Niba ubonye genye ni na Yeremia ugiye kubivuga harimo harimo inyungu ye urungu kiki kwaje kureba ku cyakane ko harimo kwifotoza muri za ngingo z'ingenzi twagaragaye ndetse n'abandi babatwa n'akazi aho niho ikiganiro cy'umunsi cumbikiye ariko umuryango mwiza ni ijuru rito umuryango mwiza ni ijuru rito yego urugo rwiza ni ishema ry'igihugu umuryango buriya uburamutse ndamutse mfite amafaranga mu mufuka cyangwa se ushobora kugenda ugahura n'umugore bibiri yivuga ngo ni umugore ibita ngo iki wamara yego wamubona yego wamubona wamubona umfite amafaranga nagenda nkamubona wamubona Umfite amafaranga nagenda nkabona umuryango? Ntabwo wabona. Umuryango ni ikintu gikomeye cyane utagura. Hari amafaranga y'abadahari. Utagura. Icyo nshaka kuvuga, umuryango si ikintu wajya kugura ku isoko. Nk'uko wajya kugura indaya. Sibyo? Umuryango ni ikintu cyo gusigasirwa. Umuryango ntabwo ukwiye gusenywa no kuvuga ngo yanciye inyuma. Ntabwo ibyo byagombye gusenya umuryango. Haba habuzemo cya kindi cyo kwihangana. Umuryango ntabwo ari uwangu yasuzuguye nshimye uriya mugabo uvuze uti isana ayogeje mageze ariko akavuga ati sheri ngwino wumve bano bantu sibyo ako nta kantu keza kaba kanyuzemo sheri ngwino wumve ni sheri nubwo wajya koza isahani uhageze aracyari sheri wawe niyo mpamvu twabwira guriya mugabo w'inyagatare ati nyamuneka fata imodoka cyangwa moto niba nta modoka ufite usange bariya abantu kwa muganga ubahumurize hanyuma uzahita bizanabaviramo n'impamvu yo gukira vuba arakoze cyane rero tugera ku musozo nshuti bakunzi b'ikiganiro cy'umuryango tuzubake twagira ngo twakire abantu babiri gusa kugira ngo dukorotire ikiganiro mbwiriwe neza Hello. Oui, mwiriwe. Sanga urakoze kunyita bazuba bita nyitonde kuri ara babo. Yo, Imana ntiye ari kubyemera. Ndagumye ndaga karara kandi muci. Ego. Umugabo yafashe umugore. Ego. Ora mara inya gatwe nize. No nda bantu baramuherekeza mu mushingura. Ego. Bamaze kumanura umurambo, bako n'umugabo afatira ijambo. Arako katindirira gupfushije umugore. Ariko niba ari akazi tumara neza ubwa mbere kuri mutu utaho. Yapani nkunda. Yafata apfuye. Ati ni ubwa mbere umugore wanjye avuye mu nzu. Nzahwagiye. Mu rugo nzahwagiye. Iyo nkuru yo igomba kwandikwa. Mbega inkuru ibabaje. Mugisufu iri kwamagana rugo. Nakumenya inshuti yanjye. Gusa ni abakunzi. Urakoze cyane nawe nari ngiye kuvugiriza n'injoro ni wowe ukizira yewe nakumira ko oya nari ngiye kuvugiriza n'injoro urakoze cyane Yusuf ati hari umugore wagize gutyo wapfuye bamaranye imyaka umugabo yabanaga n'umugore wabanaga imyaka 12 umugore arapfa yego mu gihe bamuhamba umugabo afata ijambo ati imyaka yose tumaranye ni ubwa mbere asohotse mu rugo nzahwagiye agiye umva noneho undi mugabo uko byagenze nakanyuzemo So we bari gushingura umugore ariko yaramusigiye uruhinja we ndamuzi uzamumbaza yabwiye umukobwa umwe mu bari baje gutabara tuze tuvugane ati abandi nibataho bose gareti ntabwo ugiye nahekana n'uruhinja yarongoye iryo joro ibyo byo byabayeho akumenya imfura ibyo bintu koko birababaje ngo yahoraga agenda ataza ahagiye yego yahoraga agenda ngo uwo munsi nubwo yasohotse mu rugo aza aho agiye agiye he ikuzimu kaba ariko tubivuga kuko yari yitabye Imana ariko murumva ko ni ibibazo bikomeye rero tuti rero nshuti z'akadasohoka bakunzi b'ikiganiro cy'umuryango tuzubake
kuri BTN ushobora gukenera kwamamaza murabona ko twicaye hano gusa waza ugashyigikira ikiganiro ukavuga uti nanjye ndifuza ku kiganiro cyahoraho waza hano rwose ubuyobozi bwa BTN cyangwa se kwaduhamagara kuri izi nimero tukakoriyata tukakwerekaho bagufasha ariko iki kiganiro kikagumaho kuko twiyemeje gusigasira umuryango twiyemeje kugenda hirya no hino ushobora kuvuga uti ngiye nzabona ama essence ushobora kuvuga uti ngiye nzafasha abagore iki n'iki ushobora kuvuga ngiye ndagura iki kiganiro kije gihoraho nababwira ngo ni karibu hano ushobora kwamaza ibikorwa byawe ni karibu produit yawe ikabiteretse hano twakubwira ngo ni karibu. Tugera ku musozi rero ndashimira abo twabanye muri iki kiganiro yaba abari mu Burasirazuba Amajyaruguru Amajyepfo ndetse n'umujyi wa Kigali kandi nshimira n'abandi mwese muri gukurikira VTN muri ku yindi migabane namwe nababwira ngo mugire amahoro ubuzima imagarike n'ubugingo kandi nanone twihanganisha abahuye n'ibibazo by'urushako abahuye n'ibibazo by'urubyaro abahuye n'ibibazo by'umuryango abahuye n'ibibazo by'amateka abahuye n'ibibazo by'ubuzima bwacu bwa buri munsi ushobora guhura n'umuntu mukagongana akaguhemukira wari umwizeye bitari ngombwa nakubwira ngo ihangane harimo n'undi wa Rwamagana harimo n'uyu waduhamagaye wa hano ufite umugabo abwira ngo nimbwa harimo n'abandi bose badakora inshingano zabo babyeyi nimwongere mugaruke dusubire ku gicumbi cy'umuco ducaca amagambo maze duca akabogi twongere turebe ngo ese umugore wo hambere yari mugore iki umugabo wo hambere yari mugabo iki tutoza abana bacu umuco kugira ngo igihugu cyacu kizagire umuryango mwiza utekanye mu gihe kizaza dore ko bamwe turimo kubyina tuvamo maze duhane ibitekerezo duhane urugwiro duhoberane mu gihe tuzaba twanesheje uriya mwanzi sekibi ukomeje kwinjira mu ngo n'imiryango. Ndashimira rero papa Yeremia nawe turagushimiye cyane wowe n'umuryango wawe kandi mukomeze mutere intambwe murakabura icyago muragapfa mushaje. Murakoze cyane. Mwakoze cyane rero kandi dushimira na Fredina ku buhanga bw'ibyuma. Mwakoze cyane kugira amahoro y'Imana tutiza akadasohoka naho ku cyumweru sayine. Cyumweru sayine. Turi kumwe Imana yo mu ijuru ibarinde. Wadukenera ukaduhamagara kuri izo nimero yaba kuri WhatsApp inama n'ibitekerezo turi kumwe 5 kuri 5. Mugira amahoro y'Imana. Bye bye. Bye.